Urongeye kandi ugiye kongera kubyara, ariko urananiye, urananiye Kureba ukuntu mukuru wanjye ari mbuzi. Pole basi. Ihangane. Ihangane, sibyo? Ubundi nkawe uje kumara icyaha wagiye. Ihangane basi, wirira. Si njyewe uri kuguhoza. Si njyewe uri kuguhoza. Nyine nabibonye, ariko ihangane, sibyo? Barakwemeza, barakwemeza. Rekeraho wirira. Mabuja, mabuja wadanje arakwemeza, arakwemeza. Rekeraho basi. Rekeraho. N'amaso yawe yari yatukuye. Basi pole, sibyo? Ihangane. Ihangane were kurira, sibyo? Ceceke. Tukiri abana biga muri primaire, hari ibintu byabagaho bita hobe hobe. Hobe hobe mana, ako kantu ndi kukibuka wa runtu. Hobe hobe. Simani, hobe hobe nawe ushona mana. Ariko se abakongomani mwabaye gute? Ka kantu twakinaga hobe hobe nawe usima. Abakongomani mwabaye gute? Ewe Abakongomani we. niyo mpamvu muzaturyamira, muzabyibuha mukamera. Nyine mwari mwifata nk'idage, babikora ute? Bambwira ukuntu babikora nyine, bro. Uriya mukino hobe hobe mana. Ni umukino. Yewe we. Uriya mukino none utwegerezaga ibyana bye. Ugafata Icyana n'icyana cyo mu mbyeyi giturutse mu ndege, muri We, private. ukagifata. Nta giceri mfite, nicyo Muri kibazo. bya hari abakuteri Bro, wakenyera humura mana. wagiheke. Humura. Ni ikibazo hobe Oya, hobe nta giceri. Oya, ntabwo bisaba amafaranga cyane. Humura mana. Wowe wanjye. Nyine mwe Ikintu ndi nyine wowe nconesha. gahunda Njye ngiye- ndiyamenya nyine ikintu Ubundi cyose. mureke njye mbabwire, sibyo? Nyine wowe. Ubundi muhuza intoki nk'abantu bagiye gusezerana. Barabona abantu bagiye mu gikwe, mugahuza N'urwaye. intoki gutya, wapi, gutya. Noneho njyewe undi araza agaturuka nk'iyo hepfo agahita akubita gutya, bya bintu si kubigize Nibyo nk'umuntu ngibyo, mwana man. w'umunyakayove Ah, cyane. ibintu byo kurwana nta Noneho, ibyo bintu Nta bintu birimo, bituma man. urya abana benshi. Ntabyo kuvuga ngo umwana ni uwo kwa boss, ngo ni uwo kwa Babayaga dada, reka ahubwo reka. none waduteyemo idea nzima. Iyo idea nanjye narayikoreshaga Noneho mani, nyine nirira njye ndahuza ibyana, man. intoki nawe turya abana. Bahekenye fo. Ni ibyo nyine rero, ahubwo kubabona nicyo kibazo. Abana se? Abana. Sasa baba hano turangiye babayaga ewa. Noneho niba uduhuruturiye hano gutya wababonye. Buri Imana idufashije abo bana bakaza. Ibyo byana. Duhanure se. Nahita mbabereka. Duhanure bazi. Ewa Abo n'indi bana mitwazo ijyamo ma. Abo bana baza kuko. Oui, allô. Ni sawa Dinete? Meze neza kabisa. Sha ni meza, nta kibazo pe. Sha ntabwo ari cyane, nsuzi ko nyine tuba turi mu bintu byinshi. Sha ni kera duhurira kwa wa mutipe sha. Ah, amakuru ya wa mutipe se? Wa mutipe nani, Viki. Okay. Sha hashize iminsi. Sha nanjye ndagukumbuye kabisa, ewana nabonye warahindutse, wabaye undi muntu, umva mbese umeze neza nta kibazo. Sha ntacyo bitwaye kabisa. Sha ntuye ahantu bita mu Kizungu. Mu Kizungu se urahazi? Yego. Yego. Umva nta kibazo kabisa, uzaze. Ahubwo se sha nyine uri utekereza ko waza nka ryari? Kuwa gatatu? Okay, kuwa gatatu se, ahubwo se kuwa gatatu, none turi kuwa mbere, kuwa gatatu. Sha nanjye rero nari umamagaye, nari ndi gutegura ivugabutumwa. Hari ivugabutumwa mfite nk'iminsi 2, sinzi. Sha mva ni ukuvuga ubutumwa sha ni ukuri, ahubwo wenda ndacyasaba Imana nyine ibyagure, ariko uko biri nta ni ukuyivugira tu, nicyo yaduhamagariye. Ubwo rero nari ndi gutegura ivugabutumwa. Gusa nyine wenda ni iminsi 2 gusa mfite ivugabutumwa, iminsi 2 ni ahantu bafite igiterane barantumiye. Rero ubwo nari ndi gutegura ivugabutumwa. None se ntabwo byagukundira kuwa gatanu ko nzaba ndi free, ukaza ukansura, ko yaba ari nta kibazo? Kuwa gatanu? Yego. Aho ndumva nta kibazo naza. Waza, okay, nta kibazo, uzaze mu masaha nka nyuma ya saa 6, kuko mu gitondo mbyukira muri nibature, noneho iyo turangije tuba dufite repetisiyo ho gatoya. Ubwo rero nyuma ya saa 6 wambona nta kibazo. Ndumva nta kibazo rero. Bo sawa, urakoze cyane kandi ugize neza. Ubwo naho kuwa gatanu. Sawa, Imana iguhe umugisha. Dinete disi, Dinete mise mwibuka, ntacyo azaza nsure pe, ndebe uko ameze kanjye mbe nigura. Abo se bike yanjye bike se nayishyize he? Ajya kuzana bike. Zuno muhungu sha ni mwiza mani, yimukiye muri karitsiye vuba mwana, ntabwo wabyumva ngiye Sha nyine ikibabaje nuko atanakuvugisha. Basi se wanyereka gusura iwawe wanjye. Twagiye turize ngenda bafite shobora kunari no gutwika. Mwana yanjye wimbwira. Namaze yambwiye ati nyine ngo turasohokana. Mabarira pe, ibyo ni iby'abakobwa. Cyakoze uyu muntu koko ni mwiza kuryo mwajyana. Mva ni mwiza cyane, no so we ntabwo uri kubibona. Oya pe. Wowe ukunda abatamu. Ai reba. Maze mwana yanjye, maze nawe wambaye na telefone. Umva iturize sheri wange, we nta makuru ufite. We nta makuru ufite. Ahubwo ugiye uwozangira n'ishari n'ibyo utanazi. Wapi. Uwo ngenge nabonye nta birenze byinshi. Umva nyine nubwo kumubona gutya kano gatipe gafite amafaranga. Amafaranga se azakumara icyo azaza. Ariko nari ibi ibyo si bitwaye, apfa kuba afite ifungwa, ibyo nta kinabirenze. Ibyo byo nta n'ikibazo kibirimo. Apfa kuba ari umuhungu ukaze fo. Sawa nyine reka turebe, nzabona muri gushobora no kubikubeshya. Oya njye sisubizi ko nyine atabesha, njye sinyambesha mama. Sawa nyine mwana yanjye ajya kuzi. Mukanya ni bya bintu. Ariko da nibyo mwana. Ni igisenyi uko ubibona n'uguti. Mva muntu mva mwitemo wakintu. Ubu ufite umunwa cyane. Iki se? Bya bintu by'umunwa muba mufite rero mwabana. Iki nyine. Dore ngibi. Reba hano inyuma. Simana uburi uduhagarika. Reba hano inyuma. Reba denjiga rero. Denjiga. Yo. Hobe rero. Ntabwo urancika. Ni karibu. Kuro. Oh, ni Dinete. Meze bite se? Komera cyane. Meze bo. Meze neza. Ese ashimwe. Ay mbazwe. Dinete urahageze? Umva, njye numiwe. Wa mukire gutya?